Kuziga siri tege koshinga Yijiugu chashu Kuiishiru kizana Kuchirenga muru Umurasi mufitireme Nibyo shizi mbere Abanyarwanda twese Tuzagutora Uyu munsi ndabaza avuga ku kibazo cy'ubutabera. Baramenya yuko ari urubyiruko rwacu kandi rwo utarurengana barubeshera ngo urumogi uri indaya barubeshera bakarufata bagatwara hariya muri aho bita ku by'Imana bakarufunga Ntabwo ari byo iby'Imana nabo bagomba gufungira abantu abantu bakoze ibyaha bafungira kuri polisi polisi igakora dosiye ikabatwara muri prison ntabwo batwara ngo muri transit ngo yaby'Imana iyo turayihagaritse uyu munsi dukeneye ubutabera busesuye umuntu iyo kuburirwa irengero umubyeyi akatangira gushakisha ati umwana wanjye yarabuze yaburi ibirengero ntaza hari amezi atatu nta dosiye nta cyaha yabeshewe gusa ngo yanywera umugi ngo ni inzererezi kubeshera umuntu ntabwo ari byo aho Frank Habineza oye Frank Habineza oye urubyiruko oye tuzamutora aho ikiri turazi yuko urubyiruko rukeneye akazi n'abana b'u Rwanda bakeneye akazi kandi leta ifite ubushobozi bwo gushyiraho gahunda nziza kugira ngo abanyarwanda bose babone akazi icyo tuzabanzirizaho na tuzatubwira abantu ati hanga umurimo umubwiye nkanga umurimo ntabwo umuteye inkunga ntumufashije nakatangiye kwikorera uraza udufaranga twose udutwaye mu misoro iyo misoro tugomba kuyivugurura icya mbere kuri urubyiruko rwose kuva ku myaka 15 kugeza ku myaka 35 umushinga w'urubyiruko yaba ari umukobwa yaba ari umuhungu yaba ari umugabo atarageza imyaka atarengeje 35 natangira igikorwa kiwe ntabwo tugomba kucyishyuza umusoro kumara imyaka ibiri aho abantu banze bakore babone amafaranga bazajye kwishyura imisoro bafite ikintu bafite umuntu yatangiye afite 100,000 warangiza ukayatwaraho 50,000 ejo bundi agahomba warangiza ukamufata ngo umushaje by'Imana ngo ninzerereze kandi ari we watwaye amafaranga yewe yego bigomba guhagarara ndetse iyo misoro yabaye myinshi ugasanga n'abacuruzi bacu hano Rwamagana ni ahantu ha kera njye papa wanjye avuka igitaramo yirirwe kumbwira ko yigeze kujyana n'amaguru ava igitaramo akajya hano i Rwamagana baje kureba ngo hari akazi hano i Rwamagana kandi ubwo ntabwo ari ibya vuba ni mu myaka hafi 60 ishize ariko wagira hano i Rwamagana ugasanga ahantu hakize hatangiye kugira ubucuruzi mu myaka hafi 60-70 ya kera na n'ubu ntabwo ubona ikintu cy'igitangaza gihari kubera iki nta gahunda ifatika leta yashyizeho twebwe umujyi wa Rwamagana tugomba kuzamura nibura ungane na Kigali aho Rwamagana rwose ni ahantu nk'uko mvuze n'umusaza wanjye yavuye igitarama azi Rwamagana gushaka amafaranga ni ukuvuga ngo kandi urumva ni muri za 50 ni kera tuhazamure niba tuvuge ngo Rwamagana ni ya kabiri kuri Kigali birashoboka birashoboka rwose leta yabishatse leta yacu izabishaka kandi bizashoboka Rwamagana tuyizamure abacuruzi bakore abahinzi nabo bakore buri muntu wese yumve yuko ndetse abantu bafite Kigali bazi Rwamagana hakurya bafite Rwamagana bajya Kigali oh!
ngo ku bacuruzi bafite umugisha yuko iriya misoro yabarembeje tugomba kuyigabanya dushaho umusoro umwe umusoro umwe umuntu awishwe atavunitse yishimye kandi bibirakura mu gihugu cy'Ubuhinde abacuruzi bose bishura umusoro umwe kandi Ubuhinde murabuzi ko bwakize n'abahinde barakize bishura umusoro umwe nibavunike ari patente ari parking ari aba motari baravunitse bo sinakubwira abamunyozi bo nta aho ugasanga umumotari wo gucura bitanu yakoreye ku munsi asigaranye bibiri mu mufuka none ukavuga ngo umuntu azakira gute amafaranga yose yagiye muri parking muri patate n'ubisa tutabara no kubara uwo musoro uzaba umwe ndetse nituba ari umusoro umwe turizera yuko abishyura umusoro bazaba benshi nko buri muntu wese ntabwo azongera guhunga umusoro ahunga revenue ubu njye ejo bundi nagiye i Buganda nsanga abantu barahunze bose mwahunze iki uretse ko bamwe bambaye kubahunze n'inzara ariko arabahunze n'imisoro arabahunze imisoro bari muri Zambia narababonye no muri Malawi bavuga ati utangira akashinga kujya gatoya mu minsi mike ugasanga yose yaciriye mu misoro noneho abo bantu bose tugomba kubafasha bagaruke mu gihugu kuko narababonye muri Zambia bamara umwaka umwe walayi nagarukuwakesha umwaka umwe ugasanga umuntu yavuye hano afite ubusa yarakize muzagende i Bugande murebe umunyarwanda ava hano akajya i Bugande mu mwaka umwe umuntu wari ufite atageze ijana na miliyoni ugasanga afite nka miliyoni icumi ntabwo ari ukubabesha rwose kuki abantu bagenda kuko imisoro yabaye myinshi mu Rwanda abantu bakayihunga tuzareba uburyo tugabanya iyo misoro aho kugira ngo abantu bahunge bajya i Bugande Zambia n'ahandi bagaruke bakore mu Rwanda natwe bari mu Rwanda dukore twishimye iyo revenue tuyishyure twishimye kandi tuyishyure turi benshi amafaranga agwire mu Rwanda ubwo nibwo tuzarwanya inzara ndetse tuzi yuko tugira n'ibibazo by'amazi inaha kubera imvura ibyo nabyo nk'uko bababwiye tubifitemo uburambe ese twabikozemo tuzafata gahunda yuko tufata amazi yacu neza y'imvura tuyabike tuyabike ashobora kuzadufasha mu cya gihe cy'izuba rirenze ndetse tufate n'amazi yo mu butaka nayo tuyazamure tuyashyire mu bigega cyangwa mu madame nayo azadufashe mu gihe cy'izuba ku buryo dushyiraho gahunda ya irigasiyo tuvomere imyaka yacu ndetse n'ibishanga byacu bimwe leta yarabitwaye cyangwa se babihaye abandi bantu bavuye hanze ntabwo ndivuga amazina yabo ibyo bishanga byacu tugomba kongera kugiraho uburenganzira ariko ibyo byose mbabwiye ntabwo byakunda keretse ku itariki enye z'ukwezi kwa munani mwese hamwe mutoye Frank Habineza Frank Habineza inshuti yanyu inshuti y'urubyiruko inshuti y'abamama inshuti y'abasaza inshuti y'abakecuru muvandimwe wanyu murumuna wanyu mukuru wanyu mwebwe wo gutora murakoze cyane mugire amahoro Frank Habineza oye Thank you.
kwa chile mkadere katu kwa Kayonza aho atujene yumwanya uza guhura n'abarwanda shaka abudini pate turabashimira kuba mwatugeneye umwanya wo kuza kugira ngo mutubwire migabane migano ya Green Party kuri aba baturage bakarere ka Kayonza ariko by'umwihariko abarwana shaka ba Green Party kuba ikaze hano abanyamuryango bari babategereje na morale bategereje ko mubagezaho imigabane migambi nkuko bayeberetse turi hamwe naba batandukanye umuyobozi w'umurenge turi kumwe yaje kugira ngo dufatanye nawe muri uyu murenge wacu wa Mukarara kuri bikorwa yo kwamamaza igihe byatangiriye mu by'ukuri wagiye hirya no hino mu turere dutandukanye uyu munsi twabiteguye mu karere kacu ka Kayonza muze mutubwire gahunda nziza mufite igihugu cyacu Rwanda oye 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 turishimye cyane ugarukano muri Kayonza Kayonza nayo nifitemo amateka nifite gakondo yanjye ni muri Muhanga niho papa avuka ariko Kayonza niho mujyi wa mbere nakandagiye mu kuko njyewe ntabwo navukiye mu Rwanda papa yavuye hano agiye hakurya Ije nagaruka kwa 94 ngeza hano mu kwezi kwa 9 haracyeye amezi abiri namba irangiye dore aho kuri station ira ujya mu kira cyaga RP nibwo twaje mu gikamyo nibwo twahagaze bwa mbere hano muri Kayonza urumva ko nibuka cyane turahava tuza gucumbika abiye bita inyamiramo ubwo akarere ka Kayonza kabagiri imbere na bukabaga hano kabagiri imbere inyamiramo natuye Namaze hafa amezi atanu Kayonza niko karere ka mbere natuyemo mu Rwanda Kayonza ni umujyi wanjye Kayonza na karere kanjye ndishimye kuba ngarutse muri Kayonza nzanye ibisubizo twasaga bwa mbere nari nishimye nyine ko nari ntashe mu Rwanda ariko nyuma yaho byabaye ngombwa ko nsubira kujya kwiga hanze nongeye ndagaruka 99 nabwo sinagije nawe ubwa mbere nabwo twagiye hariya hafi aho bita Egishari nawe turahigira amezi hafi kwezi n'igice uva nawo ni kuri Muhazi nawo ni hafi ya Kayonza nawe navuye ngi Butare kwiga urumva ko Kayonza Rwamagana Umutara hose navuga ko ari territoire yanjye ubundi muri territoire yanjye Kayonza oye ariko mu bintu bitubabaza nubwo turi muri territoire yacu twamenya yuko hari ikibazo cy'inzara cyateye mu karere kandi ka Kayonza ikibazo cy'inzara cyarakomeye cyane mu mwaka ushize ku buryo abantu bacu hano byabaye ngombwa babone ko bajya i Bugande abandi ko bajya Tanzania babuze cyo kurya byatubabaje cyane mbese bamwe nagiye no kubasura ejo bundi
ibugande ndabwira se kuki mutagaruka ati wapi ati rwose nabo twasize bamwe baracyagaburirwa ntibiratungana neza ati kibazo ni iki kibazo nuko bategese guhinga gihingwa kimwe gasanga hatajungu muna gihinga habishimbo gihinga nta kumbati ati wakwibesha bakabirandura ati byo bimuyeho twataha natwe tukabaho uko ibindi bizanye n'amazi kubura cyangwa imvura kubura twahangana nabyo hari ikibazo n'igishanga cyacu twayingagamo nacyo baratubujije navuga ati muhumure umunsi nzagera Kayonza nzasiga iyo birangije Kayonza oye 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 mu kwezi kwa cyenda turangije gutsinda amatora icyo tuzakora cya mbere ni ukusubiza abanyakayonza uburenganzira bwanyu bwo guhinga icyo mwifuza mu butaka bwanyu kandi tuzi yuko n'amazi nayo nubwo harimo za pipes bashyizemo ariko amazi atajya aboneka aboneka rimwe mu cyumweru rimwe mu bimwe bibiri kandi amazi atarabuze kuko cyane hano mutuye na muhazi n'ahandi hose amazi yaboneka tuzashaho uburyo nibura abantu babona amazi buri munsi ndetse ahantu kure nibura habaho robine mu ngo eshanu abantu baba babona amazi meza abantu be kunywa ibiroha n'abana be kuvunika bajya kuvoma aho ni weza iyo umuntu afite amazi meza aba afite ubuzima bwiza iyo umuntu afite ahinga icyo guhinga kiko cyane 80% y'abanyarwanda batuza no guhinza ndetse akajya nawe yorora bizamufasha abaho neza ibyo iyo bintu bishize imbere kandi turizera yuko buri munyarwanda wese azishima abonye yuko leta imugejejeho hagiye imyaka 23 iyo urebye cyane mbona Kayonza yagombye kuba yateye imbere cyane kurusha uko imeze uku kubera ko n'ubundi ni centre iyo ugize gutya ujya Tanzania iyo ugize gutya ujya Uganda iyo uzamuse gutya ujya Kigali kubera ni centre y'amajyambere umujyi wa Kayonza uzashaho gahunda kuwuteza imbere nibura ube santri yenyewe y'amajyambere umuntu avuye Tanzania yagira hano asigara hano yo kujya Kigali avuga ati nageze i Kigali aho yoheza umuntu nava i Buganda aje yagira hano avuga ati ntabwo nikomeje ndasigara hano kandi n'umuntu nawe niba yashavuye i Kigali amanu ko gutya yagira hano avuga ati ntabwo nigiye ndisigarira hano Kayonza tuyiteze imbere abona umujyi uteye imbere ufite ibikorwa remezo kandi tuzamure n'ubucuruzi tushyigikira abacuruzi tubakuriraho imisoro yabaye myinshi yabananije imisoro y'ubucuruzi tuzakora umusoro umwe tuzayizamura iya pansiyo ijyanye n'igihe tugezemo kugira ngo umuntu abone udufaranga twa pansiyo twari udufaranga twamufasha nawe kubaho mu buzima kuko yarakoze kandi nta mbaraga agifite urumva icyo gihe turizera yuko kuva mu kwezi kwa cyenda ibintu bizagenda biba byiza cyane kurushaho na demokarasi yacu twifuza kuri bose nuko uyu muturage azagira ijambo atanga igitekerezo cyiwe mbese nta muntu umukanga umubwira ngo jya muri iri shaka tora gutya kora gutya oya buri muturage afite ijambo ashobora gutekereza kandi n'ibyemezo bifashwe abifitemo uruhare ibyo byose mbabwiye bizakunda ari uko ku itariki enye kwa munani mutoye Frank Habineza aho ni weza Habineza oye tukurihinga utabaruta tukuri inyuma aho ni weza Frank Habineza inshuti y'urubyiruko inshuti ya mama inshuti y'abasaza inshuti y'abakecuru umuvandimwe wanyu murumuna wanyu mukuru wanyu mwese muzamutore tuzagira u Rwanda rusha rwiza kurushaho murakoze cyane murakoze cyane uyu munsi twaje Rwamagana Rwamagana ndetse n'ahantu Kayonza aho Kayonza nyuma yo kuba Muhanga ari gakondo yanjye ariko na Kayonza nawe ni umujyi wanjye kubera ko bwa mbere nkaragira mu Rwanda nabanje kukanagira ku butaka bwa Kayonza ndetse hano hepfo kuri sitasiyo yitwa ERP ubwo naraye hano muri Kayonza 94 kwezi kwa cyenda hari atameze neza ariko nyuma y'imyaka 23
ndifuza yuko Kayonza yaba nziza kurushaho kari umuji nyine n'ubundi umuji uhuza ibihugu byose ko no umuji hano Uganda uciye hano wajya Tanzania ugace hano wazamuka n'i Kigali ugace hano turashaka ko umuji wa Kayonza tuzawuzamura bikorwa remezo kugira ngo uzabe umuji nibura w'intangarugero kugira umuntu ushaka kujya hakurya ye kugenda asigare hano ariko na Rwamagana nayo papa wanjye yigeze kuzamo akabamo avuye igitarama nayo tuzayizamura ushaka ko Rwamagana iba ari umuji nibura wa kabiri kuri Kigali Kayonza nayo abe umuji w'icyitegererezo niki mukuye mu ntara y'Iburasirazuba nyuma yo kugira ibazo Nyagatare aho twatwawe kwiyamamariza mu Irimbi no kujya mu karere ka Kirehe aho baruteje abanyeshuri bakaraneza ko tuyamamaza ndetse bakaza no kudukubita kubita abantu bacu amabuye n'umucyanga twari twababaye cyane ariko ubu nyuma ya Gatsibo na Rwamagana na Kayonza twongeye kwishima ko nibura ibintu byagenda biba byiza kandi ufite icyizere yuko muri iyi ntara tuzabona amajwi menshi cyane.